We gapaca, uri mu biki kuri urwo rugi rw'uwo musarani kumwe nawe? Ndakuruca. None ndabuzwa n'iki kuruca inyana y'imbwa yanze gukingura? Oh my God. Niko se sha musore, nako musore, byararangiye, ubusore bwawe bwararangiye, ndabona utangiye gusaza. Ni ahantu wandangira inzu? Dore ukunda gutya, narushye nurutse igikondo nje gushaka inzu hano muri Gatsata. Ni ahantu wandangira inzu ko narushye byadanje. Ubwo se sha, urinda unyita umusaza mbyara so cyangwa mbyara nyoko? Urinda unyita umusaza uhereye ku ki? Iki gitumye nkwita umusaza nta kindi, ndakubonye mbona uruhu rwawe rwakanyere nk'urw'imfuka ituye ku rutare itatunga ibyo kurya. Ahubwo ikintu ndi kugushakaho nta gaserivisi, nta ibyo kuba warasaje ejo. Ntabwo nari namenye ko ari imirire mibi bitera. Ahubwo wandangiye inzu yo gukodesha. Indi se uragenda ubaririza aho inzu ziri zikodeshwa, aho wari uri habaye? Reka byihorere. Ahantu narindi, landlord hafite amategeko atabaho, afite amategeko nk'ay'amanyobwa na kibanga. Bajya gukodesha inzu, wa muntu niba ari simumenya neza, Urashize. Uzi amategeko None. afite? Arambwira sinye, sinyare, singe, simvuge, sinsambane, singire ibiki, sinsenge, sindaguze, sinkore ibiki, ibintu byinshi cyane mbega. Ubwo sumva ayo mategeko nayashobora? Niba ari ahantu hari inzu rwose nyirangirira. Gusa njye nta nzu nabona yo kurangira abanyabyaha nkamwe. Kado, umunyabyaha ufite ibyo byago byose ni None se wowe uri kumbwira ibyaha ufite? Ibyaha ufite si byo byatumye bakwimura mu nzu wari ukodesheje? Reka, njye nta byaha mfite. Ukunda gutya ngenda nasenga, senga muri ADEPR, mu badive, mu banyagatolika, mu bisilamu, mu bagiriki, no kwa Satani sengayo. Mu izina rya Yesu, ushatse kuvuga yuko uva mu isi y'abazima ukajya gusengera no kwa shitani? Kado, witungurwa. Aya materaniro ngenda yaterana rwose, yaterana nta gutinya. Sanga bateranye nabo batetse ibiryo, bakaza tukajya n'amaturo tugatura rwose. Ahubwo se baza ngo tuba tuzi amatwi y'abantu, amazuru y'abantu n'amaboko byose. Ahubwo we mvana mu magambo yawe, undangira inzu ngende nikodesheje, mbona aho nibera. Nimba ari inzu yo ndayikurangira, ariko ntabwo wari ukenewe kurangirwa inzu ikorerwamo ibyo byaha byose. Dore uramanuka hariya hepfo, umugabo nawe ufite inzu nk'iyo uri gushaka, nayo ikorerwamo ibyo byaha byose. Ukimanuka hariya hepfo ku kirabo gihari, urahita uzamuka gutya, urahita uhagera. Sinumva, sinzi uwayindangiye ubundi, si ibyo nashakaga. Ngakomeza igendere. Run. Si umuntu uri muri wese, ya muntu uri muri wese, uri gukora iki muri iyo toyi? Uri gukora iki? Nituma. Urakituma amazi cyavuvemo. Ese ubundi ni iwanyu, ni iwanyu? Vamo cyavuba. Ndaje, ndacyituma ariko. Urituma ikize w'akaryenyo. Ugize ngo Ese ubu n'ubu ntikirarangiza? Ndaje ngo ndacyari kunya. Nina binyamura uremesera wa gihwinini. Witonde. Ubu naseka ari n'ikinyacyaro utagira wese byiwe wakigongereza utakigongereza, iminota naguhaye yarangiye, ubu hagiye gukora imbaraga. It was at this moment. Sohoka jya, sohoka, sohoka. We gapaca, uri mu biki kuri urwo rugi rw'uwo musarani kumwe nawe? Ndakuruca. None ndabuzwa n'iki kuruca inyana y'imbwa yanze gukingura? Niba numvishe neza, ushatse kumbwira ko yose yaramukiyemo umuntu? Papa, uvuze ko ngo yaramukiyemo? Yaramukiyemo twaba twagize amahirwe, ahubwo avuga ngo yanatuyemo. None ubu ushatse kuvuga ko igicuku wabyutse n'ubu utarajya muri ubwo bwiherero? Papa nawe arasetsa. Ubwo urabona nakinjira nciye hehe? Fasha, ndavuze ngo iri jambo nkirivuga nkubone wakinguye aho ngaho. Ndareba ibyatsi. Papa, wumvise ibintu nakubwiye? Oh, manipulate, mommy. You pretended as if you love her. Cyacya, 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 cyacya. Ubu ni waduhagaritse aha igihe kingana gute? Umva nkubwire musore, tutiriwe tuvugana ibintu byinshi, ugiye kumbwira ikintu wakoraga muri ubu bwiherero cyatumye ututuka gutyo. Kugira ngo ni n'ibintu birenze se nakora? None wakoragamo iki? Nitumaga. Papa, rata yakubeshya. Wunyanye amasaha 5? Oya. Ahubwo nanjye nakubwiye ko mbanze njyemo. Papa yayujuje aranayinera. Uvuze ngo iki? Yayujuje aranayinera. Vuba vuba nafata ikipe. Oh my God. Mu izina rya Yesu. Murebe mu maso, action. Iki gitumye nkwita umusaza nta kindi, ndakubonye mbona uruhu rwawe rukanyara nk'urw'imfuka ituye ku. Iki gitumye nkwita umusaza nta kindi, ndakubonye mbona uruhu rwawe rukanyara nk'urw'imfuka ituye ku rutare hataba imyaka. Ariko utandakarira da, niba uri umwana ntabwo nari nabimenye ko ari imirire mibi yabiteye. Ikintu nakwishakagaho ni agaserivisi, nagira ngo ndangire inzu yo gukodeshwa kuko nari ndiho bambunurije do. Mu izina rya Yesu, uba urumva ushaka inzu yo gukoramo ibyo byaha byose, urumva ushaka inzu yo gusambaniramo, yo kurogeramo. Ubu nabuze n'icyiciro nagushyiramo. Si umuntu uri muri wese, ya muntu uri muri wese, uri gukora iki muri iyo toyi? Uri gukora iki? Nituma. Urakituma amazi? Jya vuvemo. Ese ubundi ni iwanyu, ni iwanyu? Vamo jya vuba. Ndaje, ndacyituma ariko. Urituma ikize w'akaryenyo kingura. Ndakanze. Aya mabyira. Kavuga kwituma. Niko sha, ndavuze ngo iri jambo ntirivuga mubone wakinguye aho ngaho. Ndaye ibyatsi. Niko sha, ndavuze ngo iri jambo ntirivuga mubone wakinguye aho ngaho. Ndaye ibyatsi. Mu izina rya Yesu, uba urumva ushaka inzu yo gukoramo ibyo byaha byose, urumva ushaka inzu yo gusambaniramo, yo kurogeramo. Ubu nabuze n'icyiciro nagushyiramo. Kado, umunyabyaha ufite ibyo byago byose ni None se wowe uri kumbwira ibyaha ufite, ibyaha mu izina rya Yesu, wimura mu nzu wari ukodeshejemo. Akareka, njye nta byaha mfite. Uko ndya gutya ngenda nasenga, senga muri ADPR, mu badive, mu banyagatulika, mu bisilamu, mu bagiriki, mu barokore, mu ba.